guha ikaze muri Sunday night. Murakoze cyane. Ubuzima bwa Aristide nyuma yo guhagarika gukorana na The Mane bumeze gute? Umeze neza cyane ko niyo ntabwo ubuzima bwawe bwari bushingiye kuri The Mane. Umeze neza, umeze neza, nta kibazo, nashimana. Hari amakuru mashyashya twabonye muri kino cyumweru twifuza ko usangiza abakurikiye Sunday night muri uyu mugoroba. Ni amakuru ajyanye na sosiyete yo gufasha abahanzi. Ubwo byinshi kuri iyo sosiyete nibyo dushaka yuko udusobanurira. Sosiyete yitwa ni entertainment company, yitwa G&A Entertainment. G&A ni amazina yayo nyine, uhita ubyumva. Hama ni sosiyete isa nkaho imaze iminsi ikora ibikorwa bimwe na bimwe twakoze mu minsi yashize, nk'amakampeni n'ibindi bitandukanye, ariko nari nifuje kuya announcing officially muri iyi minsi turimo, most definitely mu cyumweru gitaha. Ni sosiyete nashinze mainly ku bw'impamvu y'uko akenshi bikorana n'abandi bantu biba biri challenging, harimo challenges zitandukanye, cyane cyane kumva iyo mukorana n'umuntu, ni ukuvuga ngo ikintu cyose any idea ugize for kwisharinga umuntu mukabyigaho, mukabona niba bugimbo kimwe, mukabona kubishyira mu bikorwa. Akenshi rero biragorana kubera ko abantu nyine turabana, ntabwo twumva ibintu kimwe, ntabwo tutekereza kimwe, nta ndetse akenshi ino bintu tubiramo wenda wenda tudafite na purposes zimwe. Rero ni challenge zimwe muri izo ngizo, so ariko byibuze umuntu afite ikintu kiwe, ntabwo bigusaba approval y'umuntu runaka. Igihe uzanye idea ukandika kubara idea ishaka kugira icyo imarira abantu, nawe ikajya ikikungura kubishyira mu bikorwa udategereje kuganiriza uwo ari we wese. So impamvu ni iyo ngiyo. Iya kabiri ni kuva kera njye nanjye ngira abahanzi benshi banyaproaching bansaba kubafasha mu buryo bumwe n'ubundi. Umuntu arababwira ati wenda mfite album launch, mfite experience, ni gute nakwaproaching aba sponsors, ni gute nategura igitaramo cyanjye, nakikorera cyamamaza, ni gute igihangano nakoze cyagera ku bantu. N'urugero, akenshi aba hano mu Rwanda, ariko na benshi akenshi na benshi babagara ari nabo hanze y'igihugu. So rero ako muri iyo minsi ntabwo byagiye bishoboka kubera ko naga afite abantu dukorana, twasinye amasezerano bitatumaga nita cyane cyane ku bahanzi n'ubundi babarizwa muri ayo ma record labels. So ibyo byose niyo nagiye nshyira hamwe. So kubera ko n'ubundi kuva naba muri The Mane, ntabwo nari nafashe icyemezo cy'uko nazongera gukorana n'umuntu uwo ari we wese. So that's how I came up with an idea yo gutangiza your company, kugira ngo izane ibisubizo, cyangwa providing ibisubizo kuri ku bantu benshi batandukanye. So ariko abantu babyumve neza, ntabwo ari because label entertainment company itazashingira ku muhanzi umwe. Nuvuga ngo nahisemo komeza, nibwo buryo nahisemo komeza gutanga umusanzu wanjye mu cyangwa gushyira itafari ku muziki nyarwanda, ariko mpitamo uburyo bwo gukora mu buryo bwagutse, ku buryo umuhanzi wese azisangamo bitandukanye n'abikoze label. Usanga ufite umuhanzi umwe babiri niwe wonyine ugomba kwitaho, nta wundi muhanzi ugomba gufasha mu buryo bumwe n'ubundi. So company yacu rero ni yanjye, ni izajya ifasha abantu mu buryo bwagutse, agaze no gukora mu buryo buri random, buryo nta muntu wese ushobora kuba limited mu buryo bumwe n'ubundi. Bose bagomba kuzajya bayisangamo, cyane ko abahanzi benshi mu Rwanda, abantu bose hafi bose n'inshuti zanjye, abandi abenshi twakoranye ibintu bitandukanye. So ngiye nzi ibibazo bikesha biba muri industry, ngiye nzi aho bagenda bakeneye ubufasha n'iki, cyane ko abantu benshi bazi ko gufasha umuhanzi ari kumushyiramo amafaranga, ariko burya kenshi hari n'abafite amafaranga ahubwo batazi ko ufite amafaranga. Indirimbo yanjye yakorwa muhe buryo? Eske nabona ninde wampa iyo guidelines yo nabikoramo? Ninde wampa inama? Ninde wamenyera ngo isoko hari ibi ngibi, hageze ibi ngibi, ndabikoramo uburyo ibi? So ibyo byose rero ni ibintu abahanzi baba bakeneye n'ubundi bufasha ariko abantu benshi batazi. So rero ndabizi kubera ko mubana nabyo buri munsi. So nibaza ko ni bimwe sana twitaho, gusa tutari limited aho honyine, tuzategura n'ibitaramo, tuzaba dushyira hanze hamwe, dukora amafoto hamwe na hamwe, tuyashyire hanze, kuko n'ubu ngubu hari already hari project imwe mu zo turi gukora imaze kurangira,
wenda abantu benshi barabibonye, na twamaze gushyira na cover hanze twifuza gusohora mu ishimwe tugiye kwinjizamo byibuze nko either ku wa kabiri cyangwa ku wa gatatu. Ni igitekerezo wahoranye kuva mbere cyangwa byaje nyuma y'uko uvuye muri The Man uravuga uti ubu ngubu nanjye nashinga company yanjye? Ni igitekerezo nari mfite mbere, ariko ibintu byose buriya ngo nakora ibintu byose mu gihe cyabyo, ubona ko ari igihe gikwiriye bitewe n'ibiba bikenewe, eske bikenewe byose kugira ngo ikintu ko kuzanye gitanga umusaruro wifuza ko gitanga, ndetse giproviding n'ibyo bisubizo bifuza ko giproviding. Ni bisaba ibintu byinshi kubanza kwitonda ukagira ibyo wubaka muri rusange. So ni igitekerezo nari mfite, ariko ntekereza ko this is the right time noneho kwishyira mu bikorwa nk'uko namye mbipanga muri iyo minsi yose. Wari utubwiye kuri proje mwitegura gushyira hanze muri kino cyumweru, nk'uko nabibonye ngira ngo ni indirimbo Amahano. Kubera icyo ariyo mwategereje guheraho, kuki aba bahanzi baribo Bulldog na B3 aribo watangiriyeho, cyangwa ariyo project ya mbere ifunguye company, niba ariko nabivuga? Muri business y'umuziki zikora, nibaza ko buri njyana zose zigira abakunzi bazo. So ni gukora indirimbo mu njyana zose, twahereye muri trap tuzajya muri R&B tujye muri afrobeat n'izindi zose gakondo n'iki byose. So iyi niyo twahereyeho, kubera ko n'igihe urebye muri ino minsi strategically, umuntu wese uzi gukurikirana umuziki hari ukuntu drill zanjyana za drill ziri gusedinga, ndetse abantu bazikunze cyane. So iyo ni imwe mu mpamvu zatumye ariyo mperaho, ariko nyine n'ubundi still ntabwo nari mfite gahunda yo gusohora album. So n'ubundi zizajya zisohoka imwe ku yindi bitewe n'igihari, n'uko mbona isoko rihagaze, kugira ngo zibashe kungarura umusaruro, kuko ni indirimbo umuntu aba yashyiraho amafaranga menshi, urebye audio na video n'ibintu biba bifite amafaranga menshi. So nkeneye strategy nziza zo kubisohora bitewe n'isoko n'igihari n'ikizweho n'icyo abantu bakunze muri iyo minsi, kugira ngo zibashe kungara umusaruro nzifuzamo. Urabona ino company ije kongera iyihe value ku muziki nyarwanda? Abantu benshi ntabwo babona amahirwe yo kuba muri labels, because labels kuko dufite record labels magingo angahe nkeya zishoboka, aho zifite abanzi bake bashoboka. So noneho utekereza kuri abo bana, noneho bose bakeneye ubwo bufasha bwo gukora umuziki, kandi umuziki wawe ukagera aho ugera. Ariko bidaciye kuvuga ngo ndi limited mu buryo tuzadugufasha, limited zajya igufasha, ariko igufashe nawe ufite imikorere yawe wisanzuye bitewe n'igihari n'igikenewe. So nibaza ko ntabwo abantu bose bagomba kuzakoramo record label, wenda ni byiza, wenda benshi barabyifuza, ariko bose siko banabibona. So uwo rero utarabibonye kandi wenda ari umuhanzi ufite impano, noneho we bigomba kugenda bite? Sawa rero niho gende yenserivena, cyane ko mu byo tuba dukora ngira ngo harimo no kujyana amasezerano n'umuntu, nta muntu ntaheza gusinyisha bihoraho. None niba nkubonyemo impano nkavuga ni umuhanzi mukoresheje gutya, nshobora kumukuramo gutya, nkavuga ni ndashaka ko dukora gutya. Ni urugero urama nawe ukabyara umusaruro mu buryo, ariko bikaba ari ibintu bitasesuye nka bimwe by'amarikodo y'abazo n'ubundi mwafata imyaka ibiri itatu, cyangwa nkakubwira ni indirimbo yawe urayifite ariko nshaka ko tuyisubiramo wenda muri ubu buryo kugira ngo itange umusaruro, ni mu buryo bwo kumufasha kugira ngo bimenyekanishe ibikorwa byo kurushaho. Ariko noneho natwe tugiye inyungu tubikuramo, cyane ko noneho twe turi kampani itanga serivisi, ariko nanone kampani serivisi zaba zishyurwa. Niba ukeneye ko dukupromote igihangano, n'urugero ntawe ukora mu rusyaga ubutaka bw'u Rwanda ushaka igikorwa cyangwa gikorwa, ukavuga uti jende entertainment ndifuza ko mwakora production y'igihangano cyanjye, kugeza dutangiye kugeza kirangiye kigeze ku isoko kigeze mu bantu bakimenye, izo ni serivisi zaba zishyurwa. So nibaza ko ibyo ntabwo Kina Music yabikora cyangwa The Man cyangwa iki, kuko n'abantu bakorera abantu babo bafite bari signed bonyine. So nibaza ko nishinze kongeraho, kandi ni ikintu gitandukanye n'abandi, nuko twebwe buri muhanzi wese azajya yisangamo, burabane ashaka kwisangamo, Riderman aza akisangamo, n'undi wese aza akisangamo, ntabwo turi limited ku muhanzi umwe runaka cyangwa babiri. Tugushimire cyane, ubwo twizere kubona umusaruro wa Jende Entertainment. Murakoze cyane kubwo umwanya mumpaye, nibaza ko nimukomeza kudufasha kuko mudufashe umunsi ku wundi, nibaza ko bizatanga umusaruro nta kabuza. Urakoze cyane. Urakoze.